Umukecuru. Ntabwo ndi Rufonsina, ndi umwari. Uri umwari? Yakuta Alphonsine atumye. Muravanga projet. Uri kuvanga projet hano, bro. Ariko Abanyarwanda bakunda kwita umwari, abandi bakwita Alphonsine. Oya, ubu ndi kuri Genda ku gufana mwari. Umwari. Rahira mwana. Umwari riri kurya, riri guceka. Sorry, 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 sorry. Ah, izo ntabwo ari Amafaranga ufite, uza ko ufite amafaranga ntabwo ubabaye. So Abanyarwanda rero, ejo ntabwo muzabona umwari. Ariko impamvu ni iyi, turimo turategura, sibyo? Uyu munsi ahubwo ntabwo ari buze kubona umwanya. Uyu munsi ntabwo muza kubona umwari. Kubera iki? Turi kuri tele kuva saa 11, twari turi kuri set. Dore bananyicishije Kugeza inzara. n'aya masaha. Ni uko rero kugira ngo dushimishe abakunzi bacu. Rero uyu munsi ntabwo muri bibone, ariko turimo kubategurira saison. Ibintu bya danger. By'umwari. Umwari, ariko se reka nkubaze, ngiye ndashaka kubahiriza akabazo kamwe. Ah, ni irihe tandukaniro wabonye muri ino season bamaze kureba episode 8 wakinnyemo, ugaragaramo? Ni ikihe kintu uri kubona kidasanzwe hano hanze mu bafana bariho bari kukubwira ahantu hose uri guca? Uri kubona filime Umwari abantu bari kuyibona? Ikibazo, umwari bari muri yo bisobanuye ko umwari agize ute, ateye agahinda. Iyi noneho yo agahinda kazavaho noneho. Kagira agahinda kenshi. Akagire cyane. Icyo nicyo nabashije kubona, nanjye ubwanjye ndi kwigirira impuhwe. Ariko uri muri mood cyane kurenza mbere kubera ko ufite amafaranga. Iyo Reba n'amaso, reba n'amaso yatukuye. Nyine iyo uri gushootinga ufite amafaranga, iyo ukize, uri muri mood fresh. Oya. That's good. Kubera ko iyi saison bari kumuha amafaranga atubutse kurenza iya mbere, ndi gukorana imbaraga. Oya, hano nakonye ushobora kuba amafaranga. Iyo uje Ameze neza. Iyo uje muri projet ufite amafaranga, ngenda yibona. Reba gato. Ariko sinakabeba. Avuye mu kiraka. Kiraka gishyira. Rero mana ugiye kuba Reka kudashoka. mbabwize rero, kuri njye mbaye mfite amafaranga menshi ntabwo naza gukina. Ntabwo ujya ukora amafaranga. Reka, iyo mfite Ahubwo menshi ugiye ufite amafaranga. ndabanza nkayamira, nayamara nkabona gutangira gutekereza, nkavuga: "Se buriya hari abantu bagira inzara ra?" Bikaca. Ukuntu Alphonsine aje gukina avuye no mu kiraka, nta n'umunsi nta nakonje. Nta nakonje simana, dukagemo akantu. Oya, ameze neza, biragaragara. Fose, dukagemo akantu, abafana bacu nabibone ko dukazemo akantu. Wose ndi mu minsi 10, wari uri mu ki? Ndi mu minsi 12. 12, mu kazi muri Tanzania. Muri Tanzania. Bana, ahubwo abantu bo mu mwari Ariko murakize. Mwarutera umutwe mwizeye none, reka turakora none se. Bafana bacu, iyo murebye umwari twara amafaranga, turatembera, tukarya, tugana kwaje. Do uyu mujama avuye muri Tanzania. Do bareba zahabu. Reba mu gatuza. Komeza wigaragaze, bakunigire ngo uri kwigaragaza ngo. Manise banika ngenda kuri moto ifite umutekano, njye mfite uburinzi. Israel, njyewe maze iminsi mpura n'abantu bakambwira bati: "Mana, Israel kumubona ari gukina ari umunyacyaro twarabikunze." N'ubundi ni umunyacyaro. Ariko actually Muri filime igihe ukina uri umunyacyaro? Nta yindi filime igeze nkina n'umunyacyaro. Iyi iyi. Se ngo gahinda karize, uri umusirimu. Demobe ufite n'inzu irimo n'amakaro. Aracumbagira. Ndacumbagira gusa, ariko ufite amafaranga, ufite n'inzu n'amakaro. Uhora mu kanzu imwe. Ikaze imwe nka Yesu twayigize, Yesu yari umukene. Abantu bakunze Rudoviko byane. Ariko nanjye caractère nambaye kuriya ndi umunyacyaro, noneho hariya se ni mu murima ndongana na mama na madamu wanjye, mama mwari. Gusubiza nibagiye kuri papa wanjye. Muri filime birumvikana. Ni papa. Ariko nanjye ni iriya caractère narayikuze, urumva iyo umukinnyi yahinduranya caractère ntabwo arambirwa. Ahubwo hari ikintu kincanga, umaze kuba papa mu mafilime abiri atandukanye. Ariko ninongera kubyara bwa gatatu, hari umuntu avuga ko nongera kuba umugore wanjye muri filime inshuro amaze kuba umugore wanjye inshuro 3, inshuro ya kane nzamutahana. Ubu njye nibongera kuba papa wanjye Hari inshuro ya umuntu kane. umaze Nawe nzamutahana. Hari umuntu umaze kuba umugore wanjye nk'inshuro Mu zingahe? mafilime atandukanye. Amafilime atandukanye. Ariko se buriya Namubwiye n'ibyo yongera nzamutahana, nawe nzamutahana kugira umwana nka dogita. Uzaba ugize amahirwe. Nubwo wareze ubwa dogitiro nyine, ariko napfa kugatura. Ni agakecuru. Ntabwo nawe icyo gukoresha mu mukobwa, ntabwo nawe icyo mumaze ati nagutahanye n'umukobwa wanjye. Reka noneho mwe muramara, reka mbanze noneho mbaze noneho na muganga. Muganga, iyo dufilime turi gukora ni umwari witwa Hirwa, ariko abantu bandika muganga, muganga, muganga. Yegura. Ibyo nako ni ibintu bisanzwe, nuko kubera projet baba bakuzi. Hari impamvu ikunze. Yesu. Tuva kuri set ntabwo. Izina rya Yesu, ibyo bintu ntabwo byemewe kuri terrain. Ariko afite inyota. Ariko mwihangane bafana bacu, ndi umurokore. Ubuse turamenya niba turi kuvugana na Mitsingi Ubuse ko ngize ubwenge bwo kujya kuyifata cyangwa na Israel? Reka babanze baze nani ko ngize ubwenge bwo kuyifata no kuyisubizayo. Rata bakubaza. Afite inyota. Muganga, tumaze iminsi tureba abafilime nyine y'umwari, uducommentaire twose turimo, nta commentaire y'umusore nari nabona, ni udukobwa gusa. Yego we. Ako kantu. Uyu mwana nawe afite technique. Abana bawe n'abakobwa. Abakobwa gusa n'abagore. Umupetero ashobora kuba ashoboye. Abakobwa. bose batera commentaire bati Ese iyo umuntu ashoboye, iyo babuze umuntu ushoboye ukareba gutyo urebye iki? Njye ndebye iki? Ahubwo wowe cyangwa uyu mugabo ntabwo yoroshye, ndebye iki? Bagiye kutubwira ibanga Arakizi buriya. Reka tubwire ibanga. Batubwire ibanga akoresha Mu biki? rituma akurura abakobwa muri filime. Murabuze ngo akurura abagore. Afite ibanga nk'uko ni rukuruzi. Amafaranga. Bavandi, uzabe ujye usoma commentaire z'umwana. Muganga wacu, muganga wacu, muganga kandi nta nubwo bazamenya izina ryo mu mwari, ni muganga. Ariko Cyakora umuntu ubwo batangiye wamesheje kurimenya. Umuntu wamesheje izina muganga, dore kora harata. Kabisa. Niwe wabiteye. Dusheze. Iyi rero niwe yari Yo akunze. kumutabara. Kora hano nawe, dore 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 dore. Erega nahuje famille. Imana irihangana. Ni famille zahuriye muri projet. Ariko byo n'ubundi Hirwa abikora neza. Tugaruke kuri Hirwa wo mu mwari. Actinga neza pe. Yarakunzwe, yaramutabaye, abantu abafana bawe bose bahise Bahise bashyira ku rutugu. Bose. Urumva ko episode 8 zose zishize bazakiriye neza, barazishimiye. Noneho ibintu turi gutasi turi muri shooting cyane. Mani, ndananiwe. Isi zirakomagura kabisa. Ndananiwe, noneho ndananiwe. Ibaze kuva mu gitondo. Shamureke nduhuke. Ibyo nyine ndanabyumva. Ese ariko bashyira hasi muri commentaire barumva twahindura iki, mwumva twahindura iki cyane. Yego, baduhe ibitekerezo. Muduhe ibitekerezo. Mujye mugaya munashime. Ikindi dukeneye n'abakinnyi bashyashya twongeramo kugira ngo nani ingurume zikure. Njye na inbox ubwo nanjye hari na groupe y'abakunzi bacu ushaka kuyijyamo. Hari link iri aho ngaho. Link irahari. Kwinjira muri yacu. Yes. Link. Barambajije ariko hari agakobwa kaje kambwira. Ntabwo biragera aho ngaho. Ni umufana. Ni umufana. Umufana. Abafana bati turabakunda. None se wumva ko ngukunda ngufana ntabwo ndumva. Ariko none se baza turayiba harya. Ni ukuvuga ngo muri no minsi turi muri shooting, ngira ngo barimo baranabibona ko turi kuri kuwa gatanu. Turimo turashutinga, twabyutse mu gitondo 12:00 twari turi hano, ubu turi saa ngahe? Turi nka 4:00 5:00. Saa 5. Ibintu dukora biratuvuna bro. Tuba twavunitse. Ngo ntabwo abafana baba banabibona. Wasanga Alphonsine nari umuntu ujya umukubita n'akamesaje ugira ngo amubwire turi. Ngaho se kiraho nimero zanjye mumereze ufite umufana. Okay, abafana bacu. Niyo nimero yanjye mumereze akamesaje. Gisabire muri commentaire. Nomero muba mushaka y'aba bantu. Ibyo ni ishyari. Okay, bamaze basabe yawe. Okay, turi batatu. Bamaze yawe ni yawe ngiye bwa nyuma. Ngiye baze banyeho nyuma. Oya ngo nibaturemera turareba ngo barafata. Ndashaka nimero kanaka. Reka kubashyira mu rujijo. Reka tubahe nimero yawe. Turi abantu bane. Bajye bohereza bavuga bati hari papa Hirwa, papa Umwari, hari Hirwa, hari Birasa umugabo wanjye, hari Umwari. Mushyire muri commentaire mashaka nimero yande mukubita ama message amafaranga. Suba yatwaye twese. Hageze ushaka guhana akajya ushaka kumva. Niba se hari unkunda atagushaka. Oya reka nyina ya nimero yabakuye. Nubwo baduhana 200 tuzatuyagabana. Ko numva se mugiye kubigira ngo uzajya wohereza. Gato uko mushaka mugenzi wenyine. Ni mpamvu bashaka guheza Alphonsine nako na mwari uko wanjye ntabwo nzabikora. Na Rafiki. Bakarizanye rwana muri. Ndashyiraho nimero yanjye. Oya bashyiraho nimero yanjye. Ndashyiraho nimero yanjye. Niba badashyiraho nimero yanjye ntabwo mbikora. Ratakwajemo. Iyo mushaka tu. Ariko mwari uyu munsi irashutinga yambaye neza. Bafana bacu ntabwo ari ukubasaba kuko turiyagira ariko ni ukugira ngo tubahe umwanya namushaka expressinga urukundo mukoresha World Dream cyangwa Momo. Ni uburenganzira bwanyu ariko ntabwo ari ukubasaba. Ako kantu ka World Dream. World Dream. Ako noneho. Yemwe bantu bari hanze. Ako ko ndagakunda. Ndaryoshye byata. Isura nyinshi kabisa. So izabiteye agahinda. Nose watubwiye ibanga ukoresha kuri bariya bagore bawe wibwira. Ibanga se nuko nyiri muto. Afite ukuntu yirya, afite ukuntu ajya kuvuga. Ibintu by'amafaranga. Amaso akararembura. By'amafaranga. Hirwa yose. Hirwa yaza. Oya ni mugakunda abagabo mwana mujye mukunda abakobwa cyane. Ibyo ni ibiki? Njyewe numero y'umwari kuyitanga. Abantu kwanza kohereza ebyiri. Inoti nyine za 5 5. Njye singorana. Singorana njye nshobora no gutanga kode y'akabari ndi kunyweramo n'urugero. Sinjya mu nzoga ariko nkunda kujya mu kabari. Okay, tanga kode y'iwawe. Kode. Niba yishaka. Alphonsine ariko afite n'ahantu akorera. Alphonsine afite akabari. Yitwa Yitwa Sawa. Afite akabari kagira spécialité nyinshi cyane. Hano yuko ugahaga ugashinyota bajyana za promotion zo ufite nicyo baguhemba nyuma yo ni balance baguhemba iki? Umuntu akaguherekeza akakurenza irembo. Cyangwa se Mbabibona nahize ngaragaza akazagaruka ejo. Umva, ikintu cya mbere nabonye iwanyu cyandaje ni igiti. Igiti. Ifi kabisa. Ifi. Ifi yo ni ibintu. Ni ifi ziraha. Zikari ibyo kunywa. Wari uzi Ingana gutya. Byo mu mazi byahehe byose turabizi. Ngiye nkunda harya hantu. Ariko birasa nuko ari umusilamu, ariko undi afite akabenzi keza pe. Nanjye singabe. Nanjye Njye nakabonye ku isilamu nari keza. Wabwiye ikigo kameze. Israel wowe utari umusilamu akabenzi urusha n'amuzi. Abakariye barabivuze numva kararyoshye. Wowe se nakwariye? Jewe. Uri umusilamu? Haji. Arya ni umuki ubundi. Umukatolika. Ariko reka mubwire Imana akabenzi. Biki? Akabenzi kabo ni keza. Ngo ningiraburize. Mama, niba uteka akabenzi nzaza. Ntabwo yari kodinze. Karibu. Barakubwira, nibura barabwira yari kodinze. Bazatari kodinze. Niba yanazimye nta kitwaye. Gusa Naho kuwa gatanu. Oya, ko tutabwiye ahantu akorera ngo bazajye. Imbere ya Green Corner. Imbere ya Green Corner. Ubu hari ubundi. Mbamari. Wanahageze hariho nimero yanjye wampamagara. Nimero ya nimero iriho n'ubundi ni yawe. Hariho nimero ebyiri. Kandi hari iyanjye hariho n'iyindi bari muntu promosiyo wampamagara. y'amakuru ufite. Ufite promosiyo Yego ko none inzoga nzitangira ubuntu mwuko abyara mutwagiye. Ejo se nta promosiyo yari ejo kuwa gatanu. Irahari rwose. Ikindi turimo turategura Ejo ntabwo abafana bacu kuwa gatanu. umuhuro. Ejo ni kuwa gatanu. Abantu badufa turi kubategura umuhuro w'ikirori muri Pisco Sawa. Abashaka Pisco Sawa niwe. Pisco Sawa. Yes, karibu muri Pisco Sawa. Iyo link irimo aho ngaho muri nuza muri pin, iyo link pin nzaho hasi uyinjiremo. Uzasangamo ibintu bya Wakatiza nkimara agacupa kanwa. Nanze ko muri imbere abafana. Ese urishimye? Nafibuke gukira nimero zanjye bandemere. Wiki oya nimero yanjye. Niba mubivuge hasi. Niba batuburira njye Rwanda 98. Nubona atari yo ntuyo. Yani 82. Simba.